Akorinto ba kabiri ibice bitanu umurongo wa 20 na 21 niho tugiye kuvuga n'amagambo make ariko afite ibintu byinshi ndageza kubivuga nshagagura kuko ni byinshi kandi bifite umumaro bifite ingufu cyane byose haravuga ngo nicyo gituma tuba intumwa mu kimbo cya Kristo ndetse bisa naho Imana ibingingira muri twe nuko rero turabahendahenda mu kimbo cya Kristo kugira ngo mwiyunge n'Imana kuko utigeze kumenya icyaha Imana yamuhinduye kubi icyaha ku bwacu kugira ngo muri mwe duhinduke gukiranuka kw'Imana. Amen, amen. Aniyo magambo tugiye kuvugaho na magambo akomeye uyashatse kuyinjiramo cyane afite ubusobanuro bukomeye cyane nta aho ari hose nsomye harakomeye. Yesu rero mu by'ukuri yakoze ikintu gikomeye cyane. Yesu yaje avuye mu ijuru asizeyo Imana Data ifite umujinya ntabwo nuko mvuga kungana ku bantu kwa kw'abantu guhera kuri Adamu bigometse ku Mana. Imana igira umujinya mwinshi mwinshi cyane ku kiremwa muntu. Ubwo rero Yesu iyo tuvuga Yesu mujye mwumva ko ni wa wundi babanaga ari umuntu ku isi ariko uvuye mu ijuru usize azi ikibazo asize mu ijuru ko kingana gikomeye cyane cy'umujinya asize inyuma. Amen. Umujinya asize mu ijuru asize inyuma kandi umujinya Imana Data wa twese ishaka gusuka ku bantu bari mu isi. Numva bitari bikomeye. Numva ngo Yesu yari afite ihurizo rikomeye cyane ari gukemura ariko abantu bamubona bamwe ntibamuha agaciro ariko Yesu yari afite umutwaro ukomeye cyane kuko uburemere bw'ikibazo we yari abuzi. Yari azi ukuntu asize mu ijuru bimeze, yari azi ukuntu asize mu ijuru Data wa twese yumva yahita asuka umujinya ku bantu akabamaraho rwose akabica akabahana bikomeye cyane. Noneho kandi Yesu akaba azi nanone abantu ubwoba bafite bw'iyo Mana. Fati abantu ubundi umuntu uzi ubwenge yakwiye kuba afite ubwoba ku Mana mu gihe cyose atarihana icyaha kuko Imana yacu cyangwa se Imana ni Imana ikunda abanyabyaha ariko yanga icyaha. Ubwo mu gihe cyose umuntu akibundikiye icyaha aba afitiwe umujinya n'Imana. Ubwo Yesu yarimo babiri niko navuga. Yesu yarahagaze mu kimbo, yarahagaze hagati y'Imana n'abantu kandi Yesu agomba kumva impande zombi. Yesu akumva umujinya w'Imana Data ukuntu ari mwinshi cyane ariko akumva ufite n'ishingiro kuko n'Imana itakwihanganira icyaha. Noneho kandi Yesu noneho akaba abona abantu bari mu ntege nkeya bari mu byaha ariko ntibazi icyo bakora mu by'ukuri nako yavuze ku musaraba ati Data ubabare kuko batazi icyo bakora. Ubwo rero Yesu yari afite ihurizo ryo kuba hagati yacu n'Imana Data ari mu kwaranje ikibazo mu yandi magambo ari gukora ikintu cyo kunga cyo gushaka uburyo yahuza izo mpande zombi zihanganye. Ndabivuga gutyo kuko Imana ntabwo yumvaga yakwihanganira rwose abanyabyaha mu gihe cyose bari kiri muri ubwo buryo bw'ibyaha. Abantu nabo kandi nabo bakaba ari abantu bibereye mu byaha bumva bakumva bakwibera mu byaha gusa. Noneho Yesu ajya hagati y'abantu bameze batyo kugira ngo akemure ikibazo. Aya magambo dusomye uyu munsi ni amagambo ahuje neza neza n'icyazanye Yesu. Pawulo abwira Abakorinto ati
nicyo gituma tuba intumwa mu kimbo cya Kristo. Mu yandi magambo, Yesu we yaraje akora umurimo we, akemura ikibazo, ariko nanone asigira umurimo abazasigara mu kimbo cye bamuvugira aribo twebwe. Niyo mpamvu nubona umuntu ahagaze imbere yawe, imbere yanjye avuga ijambo ry'Imana, nubwo yaba umwana muto ujye utega amatwi. Kuko nibyo Pawulo avuga hano ngo nicyo gituma tube intumwa mu kimbo cya Kristo. Umuntu wese uhagaze imbere yawe avuga ijambo ry'Imana aba ari mu kimbo cyande cya Kristo. Ngo ndetse bisa naho Imana ibingingira muri twe. Ruvuga ngo iyo umuntu ahagaze imbere yawe avuga ijambo ry'Imana, Imana biri kuguha amahirwe yo kugira ngo ikwinginge ariko inyuze muri uwo muntu kugira ngo ikibazo gikemuke kinyuze aho hantu nyine. Yesu ashimwe. Ngo nuko rero ubundi Pawulo ukomeje, turabahendahenda mu kimbo cyande cya Kristo, kuko Kristo yakoze umurimo asubira mu ijuru, ariko naho turabahendahenda mu kimbo cya Kristo kugira ngo mwiyunge n'Imana. Amen, amen. Aya ni amagambo meza cyane. Uvuga ngo Yesu yakoze umurimo, yamaze kutwunga n'Imana, abemera Kristo bose baba biyunze n'Imana bikorewe muri Kristo. Iyo dusomye ahandi mu Bakorinto tubona ko ngo Imana Data cya Yesu ari ku musaraba, ngo Imana Data ngo yari muri Kristo ngo irimo kwiyungiramo n'abantu. Mbese muri Kristo Yesu ni Imana yari irimo kwiyungira n'abantu. Kwiyunga, abantu biyunga ni abantu bagiranye ibibazo, umwe yarahemukiye undi. Gusa igitangaje aho ngaho ni uko uwahemukiwe niwe uri gushaka guha amahirwe uwahemutse kugira ngo yiyunge, kandi ari we wahemutse. Ubwo urumva Imana idafite urukundo rwinshi? Twahemukiye Imana, ariko Imana inyura muri Kristo ikaguha amahirwe yo kugira ngo muri Kristo wiyunge nayo. Nubwo ari wowe wahemutse, Imana yo yateye intambwe ya mbere kugira ngo igufashe kwiyunga nayo wahemukiye. Niyo mpamvu aya mahirwe nk'aya muba mufite mujye muyafatisha amaboko yombi, kuko ntabwo Imana yari itegetswe kugusaba kwiyunga nayo ari wowe wahemutse. Ariko kuko urukundo rwayo yumvise ihatwa kuguha ayo mahirwe, niyo mpamvu n'abantu batayafata bafite akaga, kandi nibo bihemukira mu by'ukuri. Kuko ngo utigeze kumenya icyaha, Imana yamuhinduye kuba icyaha ku bwacu. Hano tubona ngo Yesu yemeye kuba ikivume. None natekereje numva ari antu hakomeye. Mu by'ukuri buriya Yesu yari afite ihurizo rikomeye cyane. Yesu amaze kwishyiraho ibyaha by'abantu. Mu by'ukuri iyo Yesu avuga ngo Data, Data, niki kikudekesheje, ntimugira ngo ni ugukina, yari yamunetse rwose. Neza Data wa twese amaze kubona Yesu yishyizeho ibyaha, ni ukuri Data wa twese yarebye hirya. Iyo dusoma aya magambo dusa nk'abihuta, ariko hari habaye senariyo ikomeye cyane. Mu gihe cyose Yesu yari amaze kwishyiraho ibyaha, Data wa twese yafashe Yesu nk'umunyabyaha, ndetse mufata ko Data wa twese afata Yesu nk'ahindutse icyaha. Bityo n'ingaruka zabyo, n'ingaruka z'icyo kintu Yesu yemeye kwishyiraho, iyo responsabilite Yesu yemeye gufata, ingaruka zayo Imana ntabwo yazigabanije, ahubwo Imana Data yasutse umujinya wose kuri Yesu nkaho yakawusutse ku bantu. Ntabwo yagabanije kubera ko ari Yesu wemeye gufata icyo kintu kimeze gutyo, ahubwo Imana umujinya wose yari ifitiye abantu uko wakabaye, Data wa twese yawusutse kuri Yesu uwo mujinya nk'uko wakabaye nyine. Buriya Yesu yahuye n'akaga hariya hantu, murimo kubyumva ibyo bintu cyangwa ngo mubyumve? Ni ukuri Yesu yarakubititse. Noneho Yesu amaze kwakira icyo gihano
anapfuye uzukwese yabufa yavuze ngo bigize gute birarangiye no kuvuga ngo okay igihe ndagifashe kandi gupfa ko birabaye ndabibonye mwihasigamye so gonda gusa paf birarangiye no kuvuga ngo igihe ndagifashe kandi kibazo kigize gute kiracyemutse amen amen muhiye samashye menshi cyane kibazo kiracyemutse kibazo kiracyemutse amen amen amagambo twibuze gusoma hano muteka amatwi mwumve ukuntu harimo uburyohe bwinshi cyane bukomeye cyane ubwo data wa twese yari yateye umugongo Yesu ko Yesu yishyizeho ibyaha by'abari mu isi ndetse ngo hawe bwira kabiri aho hantu abakomantateri bavuga ko buriya bwira kabiri bwabaye hariya hantu kuva sanga kugeza sanga he kuva saa sita kugeza saa cyenda buriya bwira kabiri bwabaye abasobanura abakomantateri ba bibiliya basobanura yuko bwatewe n'ibyaha by'abari mu isi bose byirunze hariya kugira ngo Yesu mbese bigiye kuri Yesu byose kugira ngo Yesu abihanirwe noneho fata ibyaha byo mu isi byose ubirunde hariya kuri uriya musozi Gorogota murebe ukuntu bingana hari ibyakozwe ibikorwa ubu n'ibizakorwa ibyo byose byagiye hariya hantu kugira ngo Yesu abihanirwe kuko Yesu mu byaha yahaniwe Yesu yahaniwe ibyaha wakoze nibyo ukora ubu nibyo uzakora kuko Yesu yabihaniwe mbere yuko ubu nabaho ubwo rero ibyo byaha byose biba ibigiye hariya hantu abasobanura biriya bavuga yuko ariyo mpamvu habaye bwira kabiri kuko ibyaha byose byo ku isi yose byirunze hariya hantu kuri Yesu habubwira kabiri nyine none kandi nashaka kuvuga Imana Data ubwo yateye umugongo Yesu umaze kwishyiraho ibyaha Yesu amaze gufata igihano anagihanwe isura y'abantu ku Mana Data wa twese yarahindutse Yesu ashimwe ngo Imana yari muri Kristo yiyunga n'abantu iri mu kubikorera muri Kristo Yesu ubwo ari ku musaraba noneho rero Yesu amaze gufata icyo gihano anagihanwe Data wa twese nta nk'umucamanza juste nta mpamvu n'imwe Data wa twese yari agifite yo kureba abantu nk'abanzi be kuko icyo bapfaga hari uwagikemuye amen amen ubwo rero Yesu amaze guhanwa icyo gihano abo Imana Data wa twese yiyunganaga nabo muri Yesu bahise bitwa inshuti Yesu ashimwe bahise bitwa inshuti kuko icyabuzaga ubwo bucuti cyavuyeho kuko Yesu yavanyeho icyabuzaga ubucuti hagati y'Imana Data n'abantu Yesu yafashe igihano cyari kigenewe abantu umujinya w'Imana ntukiriho kuri ba bantu kuko Data wa twese yamaze kusuka kuri Yesu kandi Imana Data yakoze nk'umucamanza w'ukuri ntishobora guhana Yesu kandi ngo yongere ihane n'abantu kandi bahanira ikintu kimwe muri kubyumva nk'umunyamategeko ntabwo ari gutanga igihano kuri Yesu kandi Yesu agifashe umwanya w'abantu bose kandi Data wa twese none ahindukire yongera aha n'abantu abana n'ubundi cya kintu Yesu yahaniwe mu bucamanza abize amategeko ntabwo nayiza ko ndumva nyine n'uburyo bw'amategeko n'uko tutayize byumvikana mu yandi magambo y'igihano cyari kigenewe abanyabyaha Yesu yaragifashe amen. Pawulo akakomeza avuga yuko rero duhendahenda abantu mu cyimbo cya Kristo kugira ngo baze nabo muri Kristo Yesu cya kintu cyababuzaga gukundwa na Data wa twese cyangwa se cyatumaga hagati yabo na Data wa twese haba ikibazo muri Yesu Kristo iki kintu kivemo kuri abo ngabo bagenda bumva ubutumwa bwiza nyuma y'uko Yesu asubira mu ijuru nabo bafata amahirwe nk'ay'abandi bafashe mbere kuko ayo mahirwe arangana na byose yavuze ati abatangiye mu gitondo bahinga bahembwe kimwe bahenze abaje nyuma mu masaha 11 ndetse hari n'abagiye impaka batese twebwe twatangiye mu gitondo duhinga aha bakaba batangiye guhinga none aha mu masaha 11 none ukaba uduhaye igihembo kimwe kuki duhembye kimwe kandi tutakoze amasaha amwe Yesu yabwiye ati ese
igihembo mwagomba guhabwa sicyo mubonye bati nicyo tubonye none se mubajwe n'iki niba mpaye abangaba nabo igihembo gihanga n'icyanyu icyangwa z'uko mubonye igihembo mwagomba kubona baracyuceka mu yandi magambo agakiza nta gukarutana nta muntu wishunda agakiza agakiza ni kamwe ku bantu bose wagafata none aha wicaye aha undi yagafashe mu myaka icumi ishize agakiza ni kamwe ntabwo avuga ngo ese ngo nawe ukijwe none nawe umuhaye agakiza nk'ako nabonye muri za 80 ni kamwe ni kamwe Yesu ashimwe ugurawo Pawulo akavuga ati turabahendahenda mu kimbo cya Kristo kuko Yesu Kristo yasubiye mu ijuru nyine ubwo ni dusigaye twebwe abari kumuvugira kugira ngo mwiyunge n'Imana ndatangira mbabwira Yesu mberekanye nuko hariya byari bimeze kuri screen Yesu iyo umumenye neza umenya ko yarahagarariye Imana kuri iyi si kandi ahagarariye n'abantu icyarimwe ubu niwe Yesu wuzuye nta Yesu w'igice nta Yesu Imana gusa nta Yesu umuntu gusa Yesu ni Imana muntu icyarimwe ni Imana muntu ruvuga ngo Yesu arimo babiri Yesu numure ujye umenya ko arimo babiri arepresenta Imana azi n'ikiba adasize mu ijuru uko kimeze gikomeye kandi nanone aje kwitambika kugira ngo arebe ukuntu harengera abantu mu mujinya w'Imana we kubajyaho Yesu yaritambitse ajya hagati y'Imana Data wa twese n'abantu kugira ngo abuze Imana gusuka igihano ku bantu ahubwo we kimujyeho kandi kimujyeho ikibazo cy'abantu kibe kigize gute kibe gikemutse Yesu ashimwe uwo murimo wo kwiyunga niwo Pawulo yakomeje kubwira abakorinto aya naho ndi kubabwira ubu ngubu ngo muri Kristo Yesu mumenye ko ari umuntu yiyungira n'Imana Data wa twese amen amen kazuye mu magambo twasomye mu Bakorinto nyine ba kabiri nko twabivuze 5:21 aravuga ngo nicyo gituma tuba intumwa mu kibo cya Kristo ndetse bisa naho Imana ibingingira muri twe nuko rero turabahendahenda mu kibo cya Kristo kugira ngo mwiyunge n'Imana kuko utigeze kumenya icyaha Imana yamuhinduye kuba icyaha ku bwacu kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana ye kurangiza ngeze hano muri iki gihugu cyangwa se n'abandi n'ahandi niko bizwi ariko nakomeje kubyumva hano cyane hari abo bita friend hari n'abo bita best friend sinabandi mazina ndamuvuga muri ubwo buryo nabivuyemo ibyo urebye hari inshuti hari na best friend hari undi bamwita ngo ikibe rwose best friend hari friend best friend ikindi ni iki mu bijyanye n'urukundo ariko reka mvuge ko ibyo kwari bibiri gusa ubundi twabaye inshuti z'Imana Data wa twese muri Kristo Yesu amen nuvuga ngo abari muri Kristo Yesu bose ni friend Imana nta Imana itubona nk'inshuti zayo nta mujinya w'Imana ukiri ku bantu bamaze kwinjira muri Kristo Yesu ahubwo Imana babona nk'inshuti amen kubera ko abo bantu biyunze n'Imana Data wa twese muri Kristo Yesu twabaye friends twabaye inshuti z'Imana Data wa twese amen amen twahinduriwe izina ntabwo tukitwa abanzi b'Imana ahubwo twitwa inshuti z'Imana ariko noneho iri jambo ndagira ngo nongere akantu gatoya Petero yabwiye Yesu yashatse koza ibirenge by'abigishwa be Petero yabwira Yesu ati muzi ibirenge sindimo
ntabwo unyuze ibirenge rwose. Yesu aramubwira ati nintakoze ibirenge ntacyo ndaba nkuriyeho nawe. Muri kiriya gihugu hariya muri Palestine ni ahantu haba ivumbi, mbese haba ivumbi byanze bikunze, nta modoka bagiraga icyo gihe, n'inkweto zabo zabaga zimeze zidafunze hejuru n'iki, bagendaga nyine byanze bikunze ku buryo ivumbi rijya ku birenge kuko inkweto zabaga zidafunze hose. Noneho iyo wabaga uri umushyitsi ahantu, wagiragayo ikintu cya mbere bakoraga bagusabaga ko bakoza ibirenge, kuko baga bazi bati byanze bikunze nubwo yaba yoze gute ku birenge hariho ivumbi amashuka, byanze bikunze akeneye koga ibirenge kugira ngo aze kuryama nta vumbi afite ku birenge. Wari nk'umuco mbese koza ibirenge byari umuco muri Palestine. Iyo ubungubu kubera ko hari amamodoka nyinshi sinzi kwemba kibyoza, ariko icyo gihe byari ibintu bimeze by'umuco rwose. Noneho Yesu yitegereje Petero koko aravuga ati Petero ibyo avuga nubwo ari kubivuga ahuzagurika ariko koko yoze umubiri wose, ariko nubwo yoze umubiri wose ariko ku birenge hariho ivumbi. Nuvuga ngo yoze umubiri wose nake sindi bumwoze umubiri wose kuko nzi neza ko yoze umubiri wose ariko ku birenge byanze bikunze hariho ivumbi. Niyo mpamvu yabwiye Petero ati ndakoza ibirenge rwose, aravuga ati kuko uwoza umubiri wose nta kindi kindi aba akeneye uretse koga ibirenge, kuko byo byanze bikunze hari ivumbi ryagiwe. Ubwo rero iri jambo ry'uyu munsi ndashaka kurihuza n'ibyo bintu. Abakristu benshi bamaze koga umubiri wose, bagiye muri dushe boga umubiri wose, niko mbese iyo wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza iyo umwizeye gutyo uvuka ubwa kabiri, mbese uba woze umubiri wose, uba woze umubiri wose hose, uba woze uvuye muri dushe, uba unyuze muri dushe y'amazi menshi akakoza muri dushe rwose ukoga ukoga. Ariko kubera ko ugenda aho hantu hari ivumbi byanze bikunze ku birenge byawe, hashobora kujyaho ivumbi utabishaka, ntabwo ubishaka. Niyo mpamvu Yesu yavuze ati ibirenge byo ndabyoza byanze bikunze. Mu buryo bw'umwuka rero amagambo avuga iki? Mwizeye umwami Yesu, mwavutse ubwa kabiri, muri abana b'Imana, ntabwo mukiri abanzi b'Imana ahubwo muri inshuti z'Imana, ariko byanze bikunze kuko mugenda ahantu hari umukungugu, byanze bikunze ibirenge byanyu bikeneye koga. Amen, amen. Mukeneye koga ibirenge kuko ntimwaje mu ndege, ntimwaje mu ndege, ntimwaje mu modoka, mwagenze ahantu hari ivumbi, inkweto zanyu ntabwo zifunze hose, mukeneye koga ibirenge. Ubwo rero hari abo icyo twita kuba inshuti z'Imana ni ukujya muri dushe ukoga rwose ukavuga ubwa kabiri rwose uri umwana w'Imana uri inshuti y'Imana. Ariko kubera ko turacyari mu isi tugenda ahantu hari ivumbi byanze bikunze rishakisha ibirenge byacu, rijya ku birenge byacu utabizi, ugenda uganira n'inshuti mugenda, mbese byanze bikunze ku birenge hajya ivumbi. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ko tugomba koga ibirenge mu buryo bw'umwuka. Yesu ashimwe. Ubu iri jambo ry'Imana ndashaka kuribuza gutya. Kuba inshuti z'Imana twaba Yesu, ariko kwitwa friend no kwitwa best friend urumva ari kimwe? Kwitwa inshuti y'Imana no kwitwa best friend mbona bakora inshuti iri close cyane, inkoramutima y'Imana. Inshuti z'Imana abari abanzi b'Imana bakizera umwami Yesu bahindutse inshuti z'Imana ubwo babaye friends. Byose tubihuriyeho. Ariko noneho best friends b'Imana nibo bandi buri kanya bikundurura bakoza ibirenge kuko byanze bikunze ivumbi rigenda rijya ku birenge byacu. Ubwo tugomba kuba best friends b'Imana, tugomba kuba inkoramutima z'Imana, tugomba koga ibirenge mu buryo bw'umwuka tukaba inkoramutima z'Imana. Tukwiye kuva mu cyiciro cy'inshuti z'Imana tukajya mu cyiciro cy'inkoramutima z'Imana. Amen, amen. Abenshi bakaba bacumva ko dusenga Imana mu izina rya Yesu.